Neza nanone nongeye kubaha ikaze kuri channel yacu mu isomo rya 41. Mu isomo riheruka twigiye hamwe uburyo ushobora kurangira umuntu inzira, yego, arimo yerekeza ahantu runaka cyangwa agana iwawe. Uyu munsi rero tugiye kwigira hamwe icyitwa impitagihe mu Kinyarwanda, mu Cyongereza ni simple past, ariko turarebera hamwe inshinga ebyiri z'ingenzi z'ibanze ku muntu w'umutangizi, ariko tuzagenda turebera hamwe n'izindi. Lektion 41, Lektion 41, tugiye kureberamo icyitwa war n'icyitwa hatte. War na hatte, yego. War nicyo twita mu Cyongereza was, hanyuma hatte nicyo twita mu Cyongereza had. Ni ukuvuga hatte na war ni Präteritum y'icyo twita sein na haben, cyangwa se ni simple past y'inshinga kuba no kugira. Yego, ni ukuvuga ngo war ni Präteritum ya sein, hanyuma hatte ni Präteritum ya haben. Yego. Mu bihe tugira icyitwa Vergangenheit, nicyo twita past, tukagira icyitwa Gegenwart cyangwa Präsens, ni uyu munsi, yego, cyangwa icyo twita mu Kinyarwanda indagihe, tukagira n'icyo twita Zukunft cyangwa future. Zukunft, inzagihe. Vergangenheit, impitagihe, Gegenwart cyangwa Präsens, indagihe, hanyuma tukagira na Zukunft, inzagihe. Yego, nibyo hano muri kubona: gestern, ejo hashize, heute, uyu munsi, morgen, ejo hazaza. Rero uyu munsi turi burebere hamwe Vergangenheit, niyo tugiye kurebera hamwe. Vergangenheit, impitagihe. Vergangenheit irangwa n'aya magambo akurikira. Tugira gestern, ni ejo hashize, vorgestern ni ejo hashize hashize, tukagira letztes Jahr, ni umwaka ushize, cyangwa letzte Woche, ni icyumweru gishize, letzte Woche, icyumweru gishize, vor ein paar Tagen, mu minsi ishize, vor ein paar Tagen, mu minsi ishize. Yego, aya yose ni amagambo aranga kuri kuvuga impitagihe. Yego, duhere kuri haben, to have cyangwa kugira. Haben, tuze hano kuri runo rugero: Letztes Jahr hatte ich ein Auto. Umwaka ushize nari mfite imodoka. Letztes Jahr hatte ich ein Auto. Umwaka ushize nari mfite imodoka. Heute habe ich kein Auto. Uyu munsi nta modoka mfite. Ni ukuvuga ngo umwaka ushize nibwo nari nyifite. Yego, cyangwa se vor ein paar Jahren hatten wir kein Geld. Urumva mu myaka ishize nta mafaranga twari dufite. Vor ein paar Jahren hatten wir kein Geld. Mu myaka ishize nta mafaranga twari dufite. Heute haben wir viel Geld. Uyu munsi dufite amafaranga menshi. Murimo murabyumva neza itandukaniro. Gestern hatte Maria keine Zeit. Ejo hashize Maria nta gihe yari afite. Gestern hatte Maria keine Zeit. Gestern hatte Maria keine Zeit. Ni kubyumva, ejo hashize Mariya nta gihe yari afite cyangwa nta mwanya yari afite. Heute hat sie viel Zeit. Uyu munsi afite umwanya uhagije. Yego, afite umwanya mwinshi. Yego, tuze ku itondagurwa rya hatte muri Präteritum. Yego, ni ukuvuga ngo kuri. Ngenga ya mbere tuvuga "Ich hatte". Turi kubyumva? "Ich hatte". Ngenga ya kabiri, "Du hattest". "Du hattest". Ku cyubahiro, "Sie hatten". "Sie hatten", mwari mufite. Er, sie cyangwa es hatte. Muri kubona ko kuri "ich" cyangwa kuri ngenga ya mbere na ngenga ya gatatu aba ari kimwe. Muri Präteritum ni ahantu hose, kandi ngenga ya mbere na ngenga ya gatatu muri Präteritum bitondagurwa kimwe. Niyo mpamvu muri kubona "Ich hatte" cyangwa "er, sie, es hatte". Iyo tuje mu bwinshi, "Wir hatten", twari dufite. "Ihr hattet", "ihr hattet", mwari mufite. "Sie hatten", mwari mufite. N'ubundi mu cyubahiro, "Sie hatten", bari bafite. Turi kujyana? Tuze no kuri sein, kuba. Sein, kuba cyangwa to be. Hano dufite ingero: Gestern war das Wetter schlecht. Ejo hashize ikirere cyari kimeze nabi. Gestern war das Wetter schlecht. Ejo hashize ikirere cyari kimeze nabi. Heute ist das Wetter schön. Uyu munsi ikirere ni cyiza. Heute ist das Wetter schön. Uyu munsi ikirere kimeze neza. Vorgestern war er müde. Mu minsi 2 ishize, yego, vorgestern ni ukuvuga ngo ni umunsi wabanjirije ejo hashize, ubwo ni mu minsi 2 ishize. Vorgestern war er müde. Mu minsi 2 ishize yari arushye. Yego, vorgestern war er müde. Mu minsi 2 ishize yari arushye. Heute ist er munter. Uyu munsi afite imbaraga, arakomeye, nta kibazo afite. Heute ist er munter. Uyu munsi arakomeye. Letztes Jahr waren wir in Berlin. Yego, letztes Jahr waren wir in Berlin. Umwaka ushize twari muri Berlin, twari twagiye i Berlin, niho twari turi. Heute sind wir in London. Uyu munsi turi i London. Uyu munsi turi London. Gestern war Robert spät. Ejo hashize Robert yarakererewe. Yego, gestern war Robert spät. Ejo hashize Robert yarakererewe. Heute ist er pünktlich. Uyu munsi yubahirije igihe cyangwa se uyu munsi yazindutse. Heute ist er pünktlich. Heute ist er pünktlich. Uyu munsi yazindutse. Yego, turebere hamwe uburyo dutondagura sein muri Präteritum cyangwa to be muri simple past. Yego, "Ich war", narindi. "Du warst", wari uri. "Sie waren", mwari muri, wowe mu cyubahiro mwari muri. Er, sie cyangwa es war. Yego, ni ukuvuga ngo muri kubona ko "ich" ihagarariye ingenga ya mbere na er, sie cyangwa es muri ngenga ya gatatu ni kimwe, uburyo bitondagurwa ni kimwe. Wir waren, "wir waren", twari turi. Ihr wart, muri kubibona, "ihr wart", mwari muri. Sie waren, mwari muri, n'ubundi mu cyubahiro muri benshi. Sie waren, bari bari. Sie waren, bari bari. Yego, Übung, umwitozo. Izi nteruro muri kubona aha ngaha tugiye kuzuzamo. Ese turakoresha var cyangwa hatte? Nibyo tugiye gukora. Wowe uri kureba iyi videwo, ni uba uhagaritse, hanyuma ufate ikayi n'ikaramu, wuzuze zino nteruro, hanyuma urebe ko tuza guhuza ibisubizo. Yego, wir einen Hund. Vorgestern wir im Unterricht. Gestern Peter Fieber. Letzte Woche ich sehr müde. Tugiye rero kuzuzamo dukoresheje war cyangwa hatte. Yego, ariko mwabibonye ko dutondagura iyi war cyangwa hatte tugendeye kuki? Kuri ruhamwa n'ubundi dufite. Reka turebe ibisubizo. Lösung, ibisubizo, Lösung. Wir hatten einen Hund. Twari dufite imbwa. Wir hatten einen Hund. Twari dufite imbwa. Vorgestern waren wir im Unterricht. Mu minsi 2 ishize twari turi mu ishuri. Vorgestern waren wir im Unterricht. Mu minsi 2 ishize twari mu ishuri. Gestern hat Peter Fieber. Ejo hashize Petero yari afite umuriro mwinshi. Fieber ni umuriro mwinshi ku mubiri. Yego. Gestern hat Peter Fieber. Ejo hashize Petero yari afite umuriro. Yego. Letzte Woche war ich sehr müde. Mu cyumweru gishize nari ndushye. Letzte Woche war ich sehr müde. Icyumweru gishize nari ndushye. Ndagushimiye cyane. Kanda subscribe, usangize inshuti zawe iyi videwo, kandi niba hari icyifuzo, ikibazo, igitekerezo, ndakwinginze ujye ubyandika hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage twese tucyumva. Ich danke euch, ndabashimiye mwese. Tschüss, auf Wiedersehen, murabeho, tuzongere tubonane.